kugira ngo tuyigenderemo. Uyu murongo wa 10 uruzuza biranavuze nari maze kuvuga hirya imirimo y'umwuka iyo twagombye kuba tugenderaho uyu munsi akaba ariko dukora. Shatse sinagarukira aho ngaho, shatse nagarukira aho ngaho. Shatse nabadekeye aho nta n'ibyo ndi busobanure byinshi. Nkuko nababwiye gitangira navuze ngo aho nagiye nyura hose nababwira ko simbizi ne baraje bari kuruhande niba hirya sinako nabyo gutanga ubame nta n'uje gusenya abantu ariko aritorero riri hafi nahozemo numvira ijuru yo ariko nagiye shaka imbuto nkazibura ahubwo nkabona ibimenyetso n'uyu munsi bitangaza ariko bitangaza urareba ukari harimo abagenze n'ibirenge batagira naho baryama ariko usanga undi muntu aragerekeranya amazu kugira ngo yabemo ngo Imana yakoze bitangaza. Wamubaza ngo nuko utizera no kudasenga. Icyo kintu kirancanga kikambera urujijo nkumva sinsobanukiwe nkumva haraho ndonye ariko icyamagurukije uyu munsi ibintu bibiri. Icyambere kwa kugira ngo kubera ko nabakunze ngumva ariko ngire n'ibyo nsobanuza kuko nisanga hano namwe ari amagambo ntabwo nzagaruka ndababwiza ukuri kuko njye mfite icyo namenye mfite n'icyo nakiriye. Imana nizi ikavuga ngo wowe bahandi bose wanyuze naguherekeza kugira ngo ugire icyo utahana none ntacyo watahanye ubwo nzemera icyo nyine izamenya ikwiriye. Niba ufite kuba utaragiyeyo nuko wajyagaho bakoresha cyangwa ibyo wabonye bitari ibyo ariko ndagushimiye ndaguhembera uko witwayeho uko nguko. Nemeranywa rero namwe ikintu kimwe ko Yesu yaducunguye. Icyo iyo abantu bakemeraga bajya baza bagahimba bakaririmba bakanezerwa barakunezerwa bakitahira. Ariko iyo bagiye mu ijambo ariho navuze ngo amagambo aricyo kiye kimbabaza abantu bafata ijambo rimwe bakarihindura amagambo bagatangira kwivugaho ibyabo bagatangira kuvuga ibigwi byabo bagatangira gukora ibyo bagezeho cyangwa ibyo bagiye kugeraho mu mishinga yabo ariko ntibarebe wa muntu wicaye ku ruhande hariya waje afite. Njye najyaga mbwira abapasiteri twasenga ntabwo ariko ko umuntu aza mu nzu y'Imana kwakirira ahubwo akahava hakomerekeye inyungu ni iyi njye ku bwanjye mfite itorero najya mvuga ngo wa muntu waje yambaye ubusa ese atashye yambaye numva izo nizo mbuto. Ntabwo naje kubwiriza ngo bitange benshi bajya bavuga ngo nuzi wacu uzabwirize kugira ngo bajye. Ntabwo naje kubwiriza njye naje nifite ikibazo cyanjye. Ndagira ngo rero aya magambo dusomye hariya ku bya ubutatu muze kuhangiramo neza kugira amasobanukire nisanga Yesu gusa ari we wenyine Imana idahari mwuka adahari kandi mpamya ko hari igihe Yesu yajyanywe mu butayu n'umwuka wera. Aho ngaho naho nari naratakaye nkongera ngo nkashibuka nkagiti gishibutse aho kantu bakazamo. Nisanga mu byo turi buganire hano duhamanya ko imirimo y'umwuka ari yibuzuye mwebwe bari aha ngaha bitari imirimo yakame cyangwa kuvanirwa cyangwa amagambo nzakomezanya nawe bitari ibyo ndabakunda kandi baneze Imana. ubundi ngo bisabira nawe nusanga dusa agize neza ntakizatuma tutabana. ndatekereza ko tutarenga icyo kintu. Wijambo uravuga ngo kuri reka abatuye nanjye muri asize buri nanjye nta ceceka ntabwo ndi butinda ariko hari akantu gatoya kanshimishije cyane kuko mwita gato ariko ni kanini. Iyo naheruka kuza aha ntabwo mba ndi kumva ururimi rw'iwanjye. Icyo kintu natekereje nibaza ukuntu
cyagihe intumwa z'i Yerusalemu bari ahantu noneho ngo baza kuvuga indimi none umuntu wese wari uhari yumva urwo rurimi. Iyo ndi hano rero nanjye numva ururimi rw'iwacu, ariko iyo ndi hirya no hino numva igishinwa kandi sinyumva muri make. Ni ukuvuga ngo ntabwo nyumva, mbese kuba nta kundi byanshimishije rero gikomeye. Ntabwo ndi bujye kure y'abandi. Mu by'ukuri Pawulo yaravuze ngo ibya Yesu Kristo nibyo byonyine abwiriza. Uyu munsi rero natwe iyo turi hano ibya Yesu Kristo nibyo byonyine, nta rindi jambo ryabonetse, nta n'irindi rihari. Icyo ngira ngo mvugeho gikomeye ahangaha mu Abakorinto ba mbere ibice 15 n'umurongo wa 47 wenda tugejeje kuri 49. Ntabwo ndi buhatinde cyane. Avuga umuntu wa mbere ari wa Adamu waturutse mu butaka. Uwo ngo ntabwo twamwigaho ko twese turamuzi, nta nubwo ari watuzanye hano, ahubwo umuntu watuzanye hano uyu munsi twazanywe hano na Adamu wa nyuma, Adamu wa kabiri ari we Kristo. Noneho ngo ni umwuka utanga ubugingo. Ntabwo nirirwa mbitindaho cyane ijambo buri wese ararizi. Umuntu wa mbere ari wa Adamu yabaye ubugingo buzima, ngo ariko Adamu wa nyuma we yaje ari umwuka utanga. Ntabwo rero umuntu waturutse mu butaka yaduteraniriza hano, byo ntabwo bishoboka. Ahubwo twateranijwe hano n'umuntu waturutse mu ijuru. Bashimwe cyane. Numvise rero mu by'ukuri umuntu waturutse mu ijuru igihe twatangiriye. Uyu muvandimwe hari abari bataraza, twaganiriye ko abantu bari hirya no hino twibaza aho bazahurira, dusanga bidashoboka. Ariko noneho abantu baturutse mu ijuru abo bose bagomba kuvuga uko bimeze, kuko bakomotse kuri ba muntu uturuka mu ijuru. Umuntu waturutse mu butaka rero uyu munsi niho abantu bari kogeza, kandi baramwogeza, twese turamufite. Twamuvugiyeho tumusangaho, ntabwo ari umuntu wo kwamamazwa uyu munsi. Impamvu rero abantu batari kumenya ukuri bakaba badahishuri nuko batareba wa muntu uturuka mu ijuru, waba ariyo bateranije abantu. Uyu munsi rero umuntu uturuka mu ijuru Yesu Kristo niho baduteranije ahangaha, niho duteranya buri munsi. Turamutse twemeye ko uwo muntu uturuka mu ijuru mu by'ukuri ari bateranije abantu bazabona ubugingo buhoraho. Ariko kuko batabyumva, agafata wa muntu w'ubutaka akazana ibyo afite akavuga ngo arabikuzaniye bikubesheho kandi bidashoboka. Noneho uyu munsi abantu bari kurya ibintu bivangavanze, niyo mpamvu ubona abantu bapfuye, niyo mpamvu ubona abantu badashobora guhuza, niyo mpamvu ubona abantu badashobora kuba umwe, ni uko bari kurya ibintu by'ivangavanze. Hari ibintu warya uyu munsi bikakwica, nibyo ufata ibiryo bivangavanze, ugafata ibyahehe n'ibyahehe byose ukava, warangiza ukavuga ngo ngaho rye, warangiza ngo mfite agakiza, wagakura hehe? Uyu munsi rero impamvu abantu batari kubona agakiza, ntabwo bari kureba inkomoko. Nk'uko twakomotse ku muntu w'ubutaka mbere, twese tukabarwaho ibyaha. Uyu munsi niko nituturuka ku muntu wo mu ijuru ari we Yesu Kristo, ari nawe waje kuduha ubugingo buhoraho, twese tuzabona ubugingo tukabaho. Mu Bakorinto ba kabiri ibice 5 n'umurongo wa 17 aravuga ngo umuntu wese ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ngo ibyo byose biba bishize kandi bigahinduka bishya. None rero uyu munsi ndashima Imana kuko twese tuba duteranijwe na Yesu Kristo. Ndashima Imana kuko turi hano twese, nta muntu n'umwe wigeze avuga ku by'uwo muntu w'ubutaka, kuko twese turamuzi. Ari byo umuvandimwe yawe uzavuga ati bamwe baravuga ngo baragusabira umugisha, ngo Imana iguhe umugisha. Baragusabira umugisha naho ntabo bafite, nta nubwo bazi naho uturuka. Ariko twebwe turi abanyamugisha, Imana yawe icyubahiro. Nasubihanganye gatoya. Ihangane uri mu bushyitsi, hari ibibazo bibajijwe wanze kumenya. Duterana kuki uyu munsi wa none duterana, ntabwo duterana kuko tudafite Imana. Tuba twari dufite Imana, duterana kugira ngo twungurane. Umuntu azana icyo afite, undi azana icyo afite. Noneho rero niba hari ikibazo umuntu yaje afite akagusaba kugira ngo ubashe kumusobanurira, ni byiza ko tunagendana ukamusobanurira. Abajije ibibazo hari 3.
ikibazo cya mbere avuga ngo ko nari nzi ko Yesu ari mu butatu, Imana, Umwana, Umwuka, abihamirisha ibyanditswe muri Matayo 28 no muri Yohana. Ni gute mwabisobanuye kugira ngo menye ko ari Imana yonyine? Abaza ikindi kijyanye n'ibyo imbuto, ati nisanga ahubwo mugendera muri icyo nanjye tuzabana, nisanga ari amagambo tuzabana. Ariko icyo cyo ndashije ku ntego cyo wabana gisubijwe kandi ukagisubizwa mu ijambo. Iki ababigisha bakivuze, bavuga ko uwo muntu wakiriye umwuka, uyu muntu wakiriye uyu mwuka wa Kristo ntabwo atandukana n'umwuka yakiriye. Noneho niba agatandukana n'uyu mwuka yakiriye, rero uyu mwuka umukoresha kuko atari uwukora, harasohoka imirimo ya wa wundi yakiriye. Ntabwo ari iye, attention, niryo tandukaniro, si iy'uyu muntu ubona, ahubwo ni iy'uwo yakiriye. Ntabwo umugaragu akora ibyo ashaka, ahubwo akora ibyo shebuja ashaka. Imirimo rero yakozwe mu rugo, yakozwe n'umugaragu, ntabwo yitirirwa umugaragu, yitirirwa shebuja kuko niwo wayikoresheje. Noneho rero uyu muntu, impamvu abantu bashaka kwikoresha bakabyitira ko bakoresheje, ariko uwakiriye Kristo yagakoreshejwe atikoresheje. Sinzi ko icyo kintu cyumvikana. Yego ga bashaka kumwunganira. Ashaka kuvuga ku kintu cy'ubutatu mu magambo make kandi ahinnye asobanutse. Twifashe bibiri. Ikibazo cyo bivuga ngo ese ko tubwirwa Data, Mwana n'Umwuka Wera muri Matayo 28, nije kandi se gute ko Yesu aba Imana yonyine? Sicyo kibazo, ariko nibyo. Yesu ni Yesu wenyine Mana, Data, Mwana n'Umwuka Wera. Reka tubikuve rero mu byanditswe, sibyo, kugira ngo tutabarire bisobanuke neza. Tubaze turebe muri Yohana 14 mbere ubutumwa bwiza umurongo wa 9. Aravuga ngo Yesu aramubaza ati, nabanye namwe iminsi ingana ityo kandi ntiwari wamenya Filipo? Umbonye ababonye Data. Ni iki gitumye uvuga uti twereke Data wa twese? Yesu ati, Filipo yaramubajije gute? Abasoma bibiri, twereke Data wa twese biraba bihagije. Yesu ati, mbanye nawe imyaka myinshi, wari wamenya? Gusa mugiye ko ari muvuge muzima. Turi vuga Data, Mwana, arisobanuye, yavuze ko ari Data wa twese. ari wende, ari Data wa twese. Yesu abivuze mu gihe cye. Ese nta wabihanuye? Yesaya 9:5. Aho urahazi mzee? Ako turagafunze. Bo Yesu Yesaya 9:5 hasi Ugasoma nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa ibitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, Data wa twese, uhoraho, Mwami w'amahoro. Mwumva ibintu bibiri. Hariho icya mbere, Imana ikomeye.
ntabwo mwibuka indi ntumwa yabivuze hariya muri Tito 2:13 dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka umukiza wacu ari we Imana ikomeye n'umukiza. Yesaya ati azitwa Imana ikomeye. Ubundi iri jambo Imana uzi yuko nshatse uyu munsi na bishatse Mzee Gustave najya mwita Imana yanjye. Hari itegeko rya mikuru mikosa nta hari hano bro iri jambo Imana ni iri jambo Imana ni ijambo rya kimuntu rishatse kugaragaza superiorité sinzi ukuntu bivuga ubusumbasumbane buri hejuru cyangwa isumbe riri hejuru cyane y'igisanzwe sibyo ni ikintu kiri hejuru y'ibindi byose n'ikirere. Rero mu bumana ubundi tububonera ishusho yabwo tububonera ku muntu. Uvuga ngo tureme umuntu mu ishusho yacu. Noneho reka turebe uyu muntu wiswe ubugingo buzima icyamurangaga yari afite ubwo. Rero umuremyi we afite ubwenge bw'ubumana, uvuga ngo ubwenge mu mwuzuro wabo. Umuntu we akaba yarahaweho igice. Umuntu yari afite ubushobozi, imbaraga, ariko za kimuntu nyine zifite aho. Ibyo bikatureka yuko uwo wamuremye we afite usa naho ugiye mu busobanuro kandi urajya kure. Genda shaka ube bref. Ugaruka soma muri Yohana ibice 3 umurongo wa 16. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Iri ni ijambo abantu benshi n'abaguye cyangwa n'abatarakizwa barizi mu mutwe. Yenda ngo hari urundi rugero rufatika ruri hafi nitujya mu nubwo bitari umurongo wenda w'ibyari birahangaha, ariko hari abantu bagira abo bizera bakajya nabo banyuraho. Ujya muri Kiliziya Gatolika bavuga ko Bikira Mariya bamunyuraho kugira ngo ajye kwa Data ajye no kwanda. Nashebwe tunyura kuri Yesu Kristo kuko ari we nari kuhagera. Urakoze. Nari kuhagera ariko nashaka gusora ko ikintu cy'ubumana urumva ni Imana ikomeye, none bagakurikizaho Data wa twese. Kandi Data wa twese niwe Imana, ariko kuki mu buhanuzi batangije Imana ikomeye. Muri make nashaka kwerekana yuko iki kintu cyitwa Imana cyangwa isumbe riri hejuru, nashaka kugaragaza ko ari umwuzuro w'ubwenge bwose, imbaraga zose, kwera kose, gukiranuka kose, ibintu byose biranga ubumana mu mwuzuro wacu nibyo byitwa Imana. Ubwo rero ntibifatika, ntibigaragara. Mu buryo bugaragara rero byabonekewe mu muntu. Iki kintu cy'uko uko kwera kuzuye, gukiranuka kuzuye, imbaraga zuzuye, ubwenge bwuzuye, abarundi bavuga kunengesera. Urumva plafond y'ibyo bintu byose, ubwenge, imbaraga byagaragaye mu kabiri k'umuntu umwe witwa Yesu. Niyo mpamvu bivuga ngo Imana yashimye ko kuzura aho. Iyo niyo mvo n'imvano rero yo kuvuga ngo yitwa Data wa twese. Nuvuga ngo muri we harimo umwuzuro w'ibintu byose. Kubw'uwo mwuzuro rero niwe Data wa twese, nuvuga ngo nkomoko y'ibintu byose. Ari mu mubiri rero abwiye Filipo, tubanye nawe imyaka yose ntaguramye, ni jyewe Data wa twese. Ako karara kuvuga ngo ni kuvuga iki rero? Reka yenda ndakivuga ngiye mu mirimo sasa y'iyo Mana imwe. Agiye gusubira mu ijuru rero, abantu batangiye kubabwira iby'umufasha uzaza, ari byo Mwuka Wera. Kwitwa umwana we sindi ubisobanura ko nawe yita umwana w'Imana. Niba avuga ngo Data kuvuga ngo nawe ni umwana, aho sindi gwatsinda, ariko reka ngiye kunguruke ku Mwuka. Yohana 15:14 umurongo wa 15 ndashaka akantu mukumve burya kenshi tujya tugasoma ko kaverse duhita
ariko burya Yesu ntabwo atagiraga ngo yivuge ariko abantu ntibumve. 14:15 nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba data, nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose, niwe mwuka w'ukuri. Ntibishoboka ko ab'isi bamuhabwa kuko batamurora kandi batamuzi, ariko mwebweho muramuzi, abana namwe kandi azaba muri mwe. Ntiyise data. Bo ahangaha arababwiye ngo uwo mwuka w'ukuri nazi, uw'ab'isi batabasha kubona. Kuki? Kuko batamubona nyine. Ikindi kandi nuko batamuzi. Ngo ariko mwebweho mubana nawe. Mbese uwo ikintu ngo kandi ari abana namwe kandi azaba muri mwe. Ntiyumva? Abana namwe uwo mwuka, kandi ubwo arimo kwivuga mwene Yosefu, abana namwe ariko azongera abe muri mwe. Mu rwa kabiri rw'Abikorino 3:17 Paulo nawe ati umwami ni wende kandi aho umwuka w'umwami ari ubwo Yesu abaye kandi yabwiye ngo sinzabasiga, nzagaruka aho muri yaje afite ubwanwa yambaye n'ikanzu. Urumva rero Yesu abaye data, abaye umwana, abaye umwuka. Pawulo hariya mu Bakolosayi ngo ni byose muri byose. None uyu data niwe yambwiraga kandi akajya ku musozi akavuga ngo mana yanjye. anagenda arababwira ati nzabohereza. Urumva iyo bo reka rero tumenye ko uyu muntu witwa Yesu niwe data Yehova hariya umuremyi, niwe mwana kandi niwe mwuka. None ikibazo kiri mu mikorere y'uyu mugabo y'iyi Mana, ariko nanone no mu mikorere biroroshye kumvikana, sibyo? Jewe reka nitangeho urugero mu bijyanye n'ubuzima busanze bigiye imyuga. Umunsi uzabona nambaye sarubeti yo uzansanga mu rugo ugasanga niba kubwira madame ubu uyu munsi ndashaka ko tuzajya turya saa 6, saa 7 tukaba turyamye. Ubuza abandi none se nahindutse nabaye bagadi batatu: gadi électricien, gadi ingériste, gadi mutware. Nahindutse ariko nahindukiriye Imana. Rero muri Yesaya 54 umurongo wa 5 ngira ngo niba nibeshya, niho naho yigaragaza nk'umugabo wirongoreye Abisirayeli, ikagaragaza kugaragara nk'umucunguzi wa Isirayeli, ikagaragara nk'uwera wa Isirayeli. Irahindutse na Yeremiya hano yarabihamije akavuga ubwo iminsi izaza ubwo nzungurira Dawidi ishami rikiranuka, azima we umwami kandi akorana ubwenge, azasohoza imanza zitabera no gukiranuka mu gihugu. Niko Uwiteka avuga. Mu gihe cye Yuda azakizwa kandi Isiraheli azibera amahoro. Iri ni ryo zina rya shami rizitwa Uwiteka gukiranuka kwacu. Urumva rero uzi impamvu ndasoje, uzi impamvu turi mu bintu bitunganye kandi by'imbaraga. Hari uwabasha kugira igitekerezo wakoza kuki muri Kristo
uzi igisubizo ni uko turi mu bintu byakozwe n'Imana bitavangiwe n'ukuboko k'umuntu cyangwa bitavanze bitacanze n'ukuboko k'umuntu. Impamvu turi mu bintu bikomeye by'imbaraga nuko kuva mu itangiriro ryabyo kugeza ku iherezo ryabyo ari Imana. Yewe none se si byo navugaga hano mu kanya uvuga ati twebwe ntabwo tuza kuvuga Adamu wa mbere hano kuko tuza kuvuga Adamu wa nyuma ko uwo niwe utanga ubugingo niwe mwuka utanguye tukamara no zacu rero bifite imbaraga. Yewe nibyo ushaka kuvuga. nibyo nshaka kuvuga. Reka none urumva Imana impamvu gusenga kwacu gufite imbaraga cyangwa uburyo bwo gusenga kwacu bufite imbaraga nuko twabwigishijwe n'Imana ubwayo. Iyo Imana itaza kwambara umubiri ngo ize twigishe uburyo basenga, gusenga kwacu kwari kuba guhwanye n'ukwa Isirayeli n'ukwa Mose. Iyo Yesu atazi twarukuya dusenga nka Mose. Uzi gusenga kwa Mose? Umva rero mwana, uzi ko abantu nta nigeze kubanya, uzi ko nta kintu nabatwara gusenga kwa Kora, Datani na Abiramu muza uko niko nari gusenga iyo Kristo ataza kuza kuko yasenze nk'umuntu. Ariko Kristo ari gusenga yavuze ngo muzehe ubababare. Urumva impamvu gusenga kwacu gufite imbaraga nuko Imana yo yubwo yaje kutwigisha kuyisenga. Mwisi impamvu rero Yesu ababaza ikibazo ubwo yasengaga yasenze urumva mu mvugo ya kimuntu bisa nkaho arimo kubereka Imana iri hariya nawe ari hano. Yarazi yuko narangiza akazi ke akava mu bumuntu azajya kwicara mu bumana noneho abantu bamusenge nk'uko yaberetse. Urabyumva? Ni nk'uko uyu munsi je nka Gazi nshobora kwigisha umwana wanjye gukora imirimo yo mu rugo nkisanisha nk'umukozi, sibyo? Nkamuyigisha nk'umukozi nkambarita yewe n'umuntu utazi ashobora kuza agasanga nagakubaye akavuga ngo uriya ni boy kumushategereje ibihembo kumbi ni nyiri urugo. Umunsi nzaba ntahari iriya mirimo nagakoze umwana niwe azayikora kandi azayikora neza nk'uko nayimweretse. Yesu rero yaje yafasha umuntu kugira ngo yigishe umuntu kuyoboka ubumana mu mwuzuro w'ubumana. Niyo mpamvu uko Kristo yakoreye Imana nk'umuntu bitandukanye n'uko Mose yakoreye Imana. Icyitegererezo cyo gukorera Imana ntabwo twajya kugishaka kwa Mose, twajya kugishaka kuri iyo Mana yigize umuntu, uburyo yakoreye Imana neza. Noneho ahavuye mu isi Pawulo nawe akorera iyo Mana nk'uko shebuja yamwigishije. Niyo mpamvu atatinyaga kuvuga ngo munyigane. Twavuze kuri radiyo yuko mu isezerano rishya ni abantu babiri aba bonyine bavuze iri jambo ngo munyigane, Yesu na Pawulo. Kubera iki Pawulo yigiye gukorera Imana ku cyitegererezo cya Kristo. Ya Mana yaje kwigisha umuntu uburyo bayikorera. Pawulo amaze kubifata bye nawe arababwira munyigane nk'uko nanjye nigana Kristo. Ngiyo mpamvu ya mbere ya Yesu kwambara umubiri kandi ari Imana. Iya kabiri ni ukugira ngo akore umurimo wo gucungura, kuko ntabwo yari kuducungura adafite umubiri ugomba gutanga. ushaka inaryama hari Iyo niyo mpamvu ya kabiri. Impamvu simbizi wenda niba ushaka kumva ibisobanuro byinshi kugira ngo ube convaincu. Ariko reka mbaze kugira ngo tuze kugira ko navuze ngo nimva nanyuzwe ntabwo nzabona undi mwanya wo kuza gutangira none gutangira ku nyisho ya mbere. Mumfashe badabari hano niba mwese mwaramaze kumva mumufashe kunyumvisha, ariko niba nawe ari mu ijwi rimwe namwe amfashe kuko jewe n'indi ho mvuga narabibwirije.
mbe nka mpyisi niba nararoshye abantu nzajya kubasaba imbabazi, ariko niba narabatije abantu mu izina Imana Data, Imana Mwana, ntacyo ntabaze icyo atumva. Imana Mwuka Wera, ni ubumana, ni ubutatu. ahubwo reka tubanze tukubaze gatoya nawe tworohereze. Mbabarira gatoya, aho ngaho niho kuri radiyo niho njya ngira ikibazo. Iyo utangiye kubaza umuntu atarasoza agwa mu mutego, reka uraza kumva rwose ubiteguze kumbaza pe, ariko reka mbanze ndangize impamvu ngiye kuvuga iki kintu. Mbabarira bivuge mpagutse. Uyu mugaramuzi witwa mu Tanzania, mu ijambo ryankuye muri Assemblée de Dieu, kwigisha ijambo ry'Imana, yaravuga ngo mbere yuko mutugira amateraniro tujye tubanza twiga ijambo ry'Imana. None yasoma Bibiliya akayisoma, twajya kumaza akavuga ngo mwimbaze ibibazo byinshi, mwimbaze ibibazo byinshi. Nkamubwira none se tuzamenya dute kandi tutakubajije ibibazo byinshi? Ndamubwira ni jyewe kugira ngo mbashe kwinjira neza, kuko jye navukiye mu muryango w'Abakristo, ari Abaprotestant, twarabatijwe mbatizwa n'umwana ndakomezwa, ariko nyuma kubwo nari naragendeye wenda mu by'ababyeyi, nza noneho kwiga ku giti cyanjye kugira ngo nige ijambo ry'Imana. Ndabatizwa ndi mukuru, ndavuga ngo kunyura mu mazi menshi hari icyo numva muri jye bihinduye, kwakira agakiza none hari icyo nkazi, hari icyo biri buhindure. None uyu munsi ikintu ntarasobanukirwa nanone nshaka guhindukaho ni ugutandukanya, nubwo jye ntabatandukanya kuko bose bari mu muntu umwe, bari mu Mana imwe, Imana Data wa twese, Imana Umwana, Imana Umwuka Wera. Wowe ukambwira ngo uwo ni Yesu gusa, aho niho wenda nza kuza kugira akabazo. Noneho jye nkavuga ngo kugira ngo tutaza kubona ijya mu isezerano rya kera, Mose ajya Imana imutumye kujya kubohora ubwoko bw'Abisirayeli, yaravuze ati ningera kwa Farawo ndamubwira ngo urinde. Yamubwiye amazina y'Imana. Uwo muvandimwe waza mbaza ngo ese Data ni izina? Data si izina, ahubwo izina ni Imana, ni ndiho, n'uhoraho. Ayo mazina niyo y'Imana, ariko birashoboka ko ashobora kuba ari na Yesu. Nubyumva neza ukaba ubizi neza, ubisobanurire numve niba icyo gihe Yesu ariwe watumye, ariko nzi ko wafatanya. Ariko none tujya muri Yohana, hariya Yohana ibice ni 3:16 ngo ituma umwana wayo w'ikinege. Yari umwana wayo w'ikinege, nta wundi mwana ifite, iramutuma. Yesu nawe agiye kugenda avuga ndagiye ko nzabohereza umufasha, bivuga ngo wenda ashobora kuba yaragiye bataramumenya, kandi uwo mwuka n'undi wari uhari. Icyo nawe byari urujijo jye narasobanukirwa. Noneho twajya gusoza tukavuga ngo reka niba mu mubatizo hari ufite ukundi mubatiza, ariko jyewe nzi ko tubatiza mu buryo butatu aho mperukira. Mu gusoza rero nkavuga ngo jyewe ndifuza ko uyu munsi, ndabizi ko Imana ari imwe, niko muri Yohana none igice cya mbere ijambo wahoze, ibyo ndabizi ndabihamye, kandi icyo nzi gusobanura gusa ni ibyo bitatu birimo. Ntarandiriye rero jyewe rwose ndagira ngo ahantu uko yatumye umwana wayo nawe ajya kugenda agasigo akavuga ati nzabohereza umufasha, kandi umufasha igihe cyarageze araza koko baramubona. Hari n'ahandi ntibutse igice, ariko Yesu ubwo yari ari ku musaraba, hano ubwo yasengaga yasenze asaba Data ngo Data z'inyungu naza kwasoma bagira iki gikombe kindengeho. Yahamagaraga se, ni wowe wihamagaraga cyangwa yahamagaraga ubundi? Murakoze cyane. Ariko ikibazo pasiteri yashaka kubaza yakimbaza, noneho wenda mu bushobozi bwanjye nkaba nasubiza. Nta kabazo kagufi, kandi no kugusobanurira ndagenda shingira ku tubazo tugufi genda nkubaza. Usibye ko wari ubaye nk'ugasubizaho, sinzi nagira ngo ngashimangire niba koko ari kubyemera n'umutima wawe wose. Ese wemera ko hariho Imana imwe gusa rukumbi, cyangwa hariho Imana eshatu? Wemera Imana zingana? Nemera Imana imwe rukumbi. Imana imwe rukumbi cyane rwose, nta yindi baho. Iyo niyo yaremye isi n'ijuru. None se ko numvise uvuga ngo Imana Data, Imana Mwana, Imana Mwuka Wera, waba warabisomye muri Bibiliya? Kandi nari maze kubisoma. Nabisomye. Ongera uhasome. Ongera uhasome. N'abandi bafashe muri Matayo 28. Ndahasome. Ongera uhasome. Ongera uhasome twumva Imana Data, Imana Mwana, Imana Mwuka Wera.
nuko abigishwa 11 reka hisomere nibibutsa bene data reka nkoreshe imbere yanjye nkoreshe imbere y'abandi irancana nkoreshe imbere y'abandi irancana makumyabiri n'umunani aravuga ngo aravuga ngo nuko abigishwa 11 bajya i Galilaya ku musozi Yesu yababwiye ku murongo wa 10 nuko Yesu arabayegera avugana nabo ati nahawe ubutware bwose bwo mu ijuru no mu isi nahawe ubutware nako mu gace w'umurongo wamuhaye n'indi nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa mubabatiza mu izina rya data wa twese n'umwana n'umwuka wera mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose. Ngenda kubajije handitse Imana data, Imana mwana, Imana mwuka wera. Niho ngira ngusomere ahantu wigeze ubisoma muri Bibiliya ko hari Imana data, hakaba Imana mwana, hakaba n'Imana mwuka wera. Nandika ikindi gitabo. Ariko gendera urakoze cyane. Niba ugendera kuri Bibiliya rero nta na hamwe biri. Iki kintu cyumve neza kandi witonde vure muravaho byumvise neza. Kuko data, umwana n'umwuka ni ikintu kimwe. Twasomye muri Yesaya 9:5 yuko uyu nguyu azitwa Imana ikomeye. Umva ko ari Yesu uvuga azitwa Imana ikomeye, kandi ni nawe uzitwa data wa twese. Wa undi Yesu ni uzitwa data wa twese. Paulo mu Bakorinto ba 2:3 atubwiye ko uwo mwami ari we Yesu, ni nawe mwuka, kandi aho umwuka w'umwami ari ni naho haba umudendezo. Uyu rero Adamu wa kabiri cyangwa Adamu wa nyuma, uyu nguyu webo ntabwo yari umuntu, ahubwo yari umwuka utanga ubugingo. Urumva umwuka utanga ubugingo urumva ari iki? Ni umuntu cyangwa ni iki? Imana. Uwaremye ibigaragara n'ibitagaragara ninde? Ni Imana. Ni Imana. Nitubona ari Yesu se muri Bibiliya ko nta na kimwe kitaremwe nawe, icyo gihe uremera ko uwo Yesu ari nawe Imana? Ngo yari mu isi. Tubona ahandi havuga ko ariko noneho hano amaze kuzuka abonekeye Yohana mu kirwa cy'Ipatiri. Pastor sobanurira murongo gusa kuri 3:16 wenda dusobanuriza tubanza twumvikana ahangaha kwazo. Uyu nguyu uvuga hanini Uwiteka uhoraho uwa mbere n'uw'imperuka. aho ngaho basa n'abagiye gutsindagurana kandi ntabwo nshaka gutsinda cyangwa gutsinda, ndashaka kumva no kumenya. Yego, ariko bataza no kukumva nabi abaranga bagira ngo wenda naje gutsinda pastor. Oya, pastor se ni Imana, pastor ni umuntu. Somera hanga nunsobanurira umurongo wonyine uraba wujuje ibindi byose. Reka rero mubwire ahangaha naguhereye mu sezerano rya kera. Urumva aho Imana ubwayo ivuga iti nta yindi Imana ibaho itari iki. Niyo mpamvu nakubajije wemera Imana zingana, ni imwe cyangwa nesha? Ni imwe gusa. None se iyo imwe kubera icyo uhakana ko atari yo Yesu kandi ukagera aho wemera ko Yesu ari Imana, none abaye Imana kandi atari we ya Mana, urumva zitaba zibaye Imana ebyiri tutagiye kure. Icyo nanga ndaga gupfunyikirwa ikibiri bari noneho rero erega hari ibintu twigishijwe kera, mubashe munyumve neza. Hari ibintu twigishijwe kera dukwiriye kuvamo, ubu hari ibyo nabashije kuvamo. Hari amatorero amwe naretse kubera ko batigishije ijambo ry'Imana, nabwiye ngo bigisha amagambo. Ibyo narabirenze. Uyu munsi rero ikindi mo sigaranye ni icyo kintu cyo kuvuga ngo Imana ivugwa mu Mana mu butatu. Iyo Mana rero ngo yari muri Kristo Yesu, muri uwo mubiri witwa Yesu, ngo niho hari kuzura kose ku Mana. Iki kintu ndacyemera rwose. Noneho rero
Yohana 3:16 turi kubaza. Ariko uyu Yohana nyine mu gice cya mbere uyu nguyu watubwiye nyine ngo uyu nguyu yari mu isi kandi niwe wayiremye ngo nyamara n'ibyaremwe ngo iyo si nayo ubwa ntiyamumenye. Ijambo yahozeho. No muri Yohana igice cya mbere ijambo yahozeho. hariho ijambo ry'Imana yihinduye umuntu. Yahinduye umuntu. Yihinduye umuntu. Icyo uracyemera? Ko ari yayindi yihinduye umuntu. Ikibazo cyawe ndashaka kunyumvisha ibyanyu. Ndashaka ko tugendera ku ijambo ry'Imana. Ubyumvise mwasanga mubyumvise. Icyo nashakaga ko wumva kibye n'umuntu umwe hanyuma tubyumve neza. Hano ubwo ndabyumvise naje hano hari ibyo nshaka gusobanura. Umva ku murongo wa 9 ngo uwo mucyo niwe mucyo nyakuri kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi. Yohana igice cya mbere wenda reka ndebe aho Yohana yavuze yuko yabonye ubwiza bwe bumeze nk'ubw'umwana w'ikinege wa se. 14 Yohana yego 14 jambo yabaye umuntu abana natwe tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wa se yuzuye ubuntu n'ukuri. Ubwiza bwari kuri Yesu Yohana ngo yarabubonye cyangwa se barabubonye ngo babona busa n'ubw'umwana w'ikinege wa se. Umwana w'ikinege wa se mbo tujye nakubwiye ko ngenda nkubaza gahoro gahoro kugira ngo numve niba twumvikana. Yesu umwemera nk'umwana w'Imana cyangwa umwemera nk'Imana? Yesu harimo bibiri. Iyo somye ijambo inyereka ko ari umwana w'Imana. Umwemera umubona ko ari umwana w'Imana. Ariko niyo somye ijambo inyereka ko ari Imana. Noneho wasoma irindi jambo ugasanga ari umugaragu w'Uwiteka. Si byose nyacyo kirashoboka. Ni mugaragu w'Uwiteka nawe ubwakiyita umwana w'umuntu. Sibyo? Yego. Noneho Pawulo akavuga ati ni byose. Uwo ni byose. Ni Imana, ni umwana, ni umwuka, ni umwana w'umuntu, ni umwana w'intama. None se Yohana avuga ati dore umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi ni intama y'ubutama. Ahantu hari confusion kandi izananira abantu nubwo nanjye birimo kunanira kubyakira. Uvuga ngo uzatandukanya abantu babwire ko Imana data ntayiriho ukababwira ko Imana mwana ari we Yesu wo ngo ariyo Mana gusa ukababwira ko Mwuka Wera nta uriho ariyo Mana ariyo Yesu gusa. Bazanga kubyizera ariko nzaba mbibagaragariza. Bazanga kubyizera ariko nzaba mbibagaragariza. None se twasomye mu buhanuzi bwa Yesaya yuko uyu nguyu azitwa Imana ikomeye data wa twese. Uyu mwana uzavuka bitwabisomye. Data wa twese uhoraho ndiho. Ayo mazina yose na Yesu bwarayahamya mu byanditswe. Noneho ese gakeya durere kuri icyo yatanze gatatu yose bisobanura abo bonyine gusa 3:16. None se so sabye gusobanuro noneho nadusomera asibuka abandi yasomye adusomera hano nasimbuka ngo ajye mu ijuru keretse umwana w'umuntu wavuye mu ijuru akamanuka akaza mu isi. Umwana w'umuntu usobanura ndahagurutse ariko sinihaje ntacyo rifate kabisa rifate umva no wavuye mu ijuru yewe ariko n'umwana w'umuntu mbasaba imbabazi rwose. nta kibazo mwumve ko naje kubasaza mwumve ko hari ikintu nshaka numve ko naje kugusha naje kumenya ndashaka kumenya uko njye mbwiriza ubutumwa ndetse n'abandi twafatanije dushaka bibira tugashaka ahantu hatworoheye. Twaba dushatse gukubitanwa hasi tukajya mu bitangaza tukajya mu gihe cya Yefuta tukajya igihe cya Yehoshafati tukajya ku bitangaza Imana yakoze mu isezerano rya kera n'ibindi byose. Tujya abantu tukaba twabarangiye tukavuga ngo ibitangaza Imana yakora. Ubwo nibwo butumwa twahoranye kandi ubwo n'ubutumwa bupfuye. Uyu munsi rero jewe icyo nshaka ni icyo cyonyine nakuyemo. Wenda uko ngenda menya kamwe ejo nzongera hari kandi nako nzerekwa
kambere urujijo nze negereye umwigisha cyangwa negere umuvugabutumwa nako nsobanuye nababwiye ngo reka kugira ngo mbashe kubyumva neza iri jambo kuko Imana yakunze abari mwiza igatuma umwana wayo yatumye nini nanjye murambaza ibibazo nkababaza umwana we yatumye nini sawa ni Yesu urakoze cyane uwo mwana ni Yesu ariko iyo mana yatumwe na ya mana twasomye muri Yesaya Imana imwe rukumbi itagira imwe yitwa Uhoraho ndiho niyo yatumye Yesu imwe yatumye Mose imwe yatumye Mose kugira ubwire Farawo ubundi nashidikanye ubwire amazina yanjye noneho Yesu ageze aha ngaha yavuze iki yabwiye abafarisayo muri Yohana 8 yaburetse ntabwo abura amatara ikibazo icyo gicuru dusomera ariko rero ubu twavuga ngo mfasha ukabya ikibazo benshi bajya mu bitabo Bibiliya rimwe kuko yavuze ko ashaka kumenya ukuri umuntu ashaka kumenya ukuri umuzamuririjwe aho ngaho kandi ukuri nta handi dushobora kuwukuranira hari igice nabonye hano gisa n'igitomo imuze ukuri hano muri Timoteyo wa mbere ibice 3 duhereye ku murongo wa 16 aravuga ngo si ugushidikanya ubwiru bw'ubumana burakomeye cyane Imana kwerekanwa ifite umubiri ikagaragara ko ari umukiranutsi mu mwuka ikabonwa n'abamarayika ikamamazwa mu banyamahanga ikizerwa mu isi ikazamurwa igahabwa ubwiza numva rero nyuma y'iri jambo reka dusome irindi hano muri Yohana wa mbere ibice 5 aho ni abanyedini bajya komeza nabisobanuro bindi ndi butange n'amagambo nge nabonye asobanutse muzo kurashobora kumufasha Yohana wa mbere ibice 5 umurongo wa 20 aravuga ngo kandi tuzi yuko umwana w'Imana yaje akaduha ubwenge ngo tumenye ukuri kandi turi mu y'ukuri kuko turi mu mwana wayo Yesu Kristo iyo niyo mana y'ukuri n'ubugingo buhoraho ngaho ndagaruka kandi ukamwirera hariya kiriya gice yahereyeho cyo muri Matayo 28 kiriya kivuga ngo mugende mu mahanga yose muzababatize mu izina sibyo izina rya data wa twese izina ry'umwana n'iry'umwuka wera iryo zina rero ndagira ngo nkwibutsa yuko izina rya data wa twese yitwa Yesu izina ry'umwana yitwa Yesu izina ry'umwuka yitwa Yesu kuko iyo uvuze ngo data icyo nigeze kumubwira hano mwongorera yanakivugiye hano data ntabwo ari ni izina rusange ariko umuntu ambaje ngo ese so yitwa nkanjye bakambaza ngo papa wa yitwa nde ntabwo namubwira ngo data yitwa data afite amazina kuko nanjye dafite ambajije umwana navuga izina rye rero kuvuga ngo mu izina rya data agomba kuba afite izina uwo data rero yitwa Yesu umwana yitwa Yesu umwuka wera yitwa Yesu rero uje gusoma neza ibi bice rwose urabyumva kandi noneho twibuke ko Pawulo yandikiye Timoteyo ngo ubwire arubwira ubwari bwarahije ibyo rero turashaka kubyumvisha ubwenge tugomba kugira izindi mbaraga zituma tubyumva neza murakoze cyane yavuze ngo niba twese turi hano uko duhamya niba ari kumwe ngo tugerageze kugira ngo abashe kubyumva kandi umuntu w'umugabo ubundi umugabo yumva bigoranye mugabo iyo yumvise aba yumvise yego kandi n'ukuri twamubwiye muzehe tuti twe tuko turavuga ngo none ntubyumvise acavuga ngo abo bana bari kuvugira rimwe reka rero muri ba bana ngira ikintu nongeye kimwe kuko hano abana n'abakuze nyine barugana Gadi yavuze ngo ubwo Yesu yasenga data ati cyari cyerekezo cy'ukunge nabo bazosigara bamusenga reka nsoma ahantu intumwa za mbere zavuze ngo utazemera ngo batizwe mu izina rya Yesu ya mazina yandabiri data n'umwuka atarimo ngo icyaha kizomuguma mu izina rya Yesu honyine 5
ku murongo wa 11, Yohana 20 umurongo wa 11, ngo mbona intebe y'ubwami nini yera, mbona niyicayeho, isi n'ijuru bihunga mu maso yayo, ahabyo ntihaba hakiboneka. Umvise mu intebe zingahe hano? Intebe imwe. Uyicayeho ninde? Uyicayeho yitwa Imana. Ni Imana. None se ko Yesu yicaye he? Yesu yicaye ko ari buryo yicaye kuki? bicaranye mu ntebe imwe. icyo kintu uri kukivuga ariko wirengagije ko hari undi muntu noneho uri kuvuga ngo bari abantu ireba Bibiliya yabo irivuguruza irimo ubusazi. Noneho hantu ngo tuhagere noneho tuvuge ngo ibi bintu birasobanutse ku buryo wa muntu noneho nk'ubu ngenda ariko nshobora kugenda nkaba abandi bavuga ngo mu izina ryo Pawulo avuga ntabyo nta kintu ngagenda nkabyigisha umva natanga ibwiri ahangaha ni Kigali ubu ngubu wambaye agatishati ubu wicaye mu bigogo yambaye ikote sibyo kugira ngo abo bantu bazahure ushobora kuva hano ugaseka uriya kuko wasanze yambaye ikote kandi izuba riva n'ibi bindi tuvuga ibi ngibi turiho tuvuga kugira ngo umuntu abyumve bisaba ngo banze ave mu ntekerezo yari arimo n'ibyo yize n'ibyo yariye byinshi kuko umuntu yumvira aho yicaye ntabwo umuntu ashobora kumva birenze aho yicaye aho atekerereza kugira ngo yumvire aho atekerereza ni izindi mbaraga zishobora kumuha kumvira aho yicaye. Uyu mwanya kugira ngo bakubwire Imana wowe baraho baraguha ibyanditswe bigera muri 10 wowe ugafata kimwe sibyo umuntu aragusomera imirongo ya Bibiliya igera muri 15 ariko ugashinga igiti ku murongo umwe. Ni ukubera iki? Mwihangane cyane twatangiriye hasi twatangira tugaburira ibyo bintu biraza bihomba ubwonko kandi mu kubitugaburira babitugaburiraga tudafite ubwo bumenyi cyangwa se ubwo bushakashatsi bwo muri Bibiliya kugira ngo twumve icyanditswe icyo kivuga kuko icyanditswe cyuzuzwa n'ikindi. Noneho wowe kuko wafashe kimwe uravuga ati byose ni ijambo ry'Imana ukarenga 10 kimwe cyawe ukagihindura hamwe. Urabona ibyanditswe birenze 15 icyanditswe kimwe cyawe wagihinduye hamwe 15 gihindura ubusa biterwa n'iki? Naho wari uri wumvira kandi nibyo wari igihe kirekire none bashaka kubiguha umunsi umwe ntabwo byagukundira. Ni adavara bavuga ntabwo rero uyu mwanya umuntu aranakubwira nka muzehe arizi neza ijambo rivuga ngo mbere na mbere hariho jambo yahoranye n'Imana kandi yari Imana. Icyo ati sawa. Noneho akongera akazi ikindi umwana yatuvukiye duha umwana azi kwigita umujyana Imana ikomeye sawa. So gushidikanya ubwira ubwo Imana burakomeye cyane Imana bwerekana ufite umubiri ikagaragara sawa. Bakaza bati ubwo afite icyanditswe kivuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane ngo byatumye itaha oya ntusobanura ibyo navuze ukagendera kuri icyo ngicyo uraba ushatse kuntsinda noneho sindarangiza tega ugutwi nyumva uretse turakavuga. Noneho winjiye muri Matayo 20:28 ugaragaje babatiza mu izina rya Data Umwana n'Umwuka Wera.
noneho abantu bananiwe kumenya yuko Kristo atarapfa yavugiraga mu bumuntu, ariko ategura usubira mu mwuka nyirizina, nk'uko wamanutse ari nawe wagize gute, wasubiye kuzamuka mu ijuru. Uwavuye mu ijuru ni nawe wasubiye kuzamuka, kuko uko azamuka arababwiye cyiza nuko ngenda mugahabwa umwuka. Wa mwuka batagiraga mu isezerano rya mbere bari bagiye kumuhabwa mu isezerano rishyashya kugira ngo babere Imana, kuko ntabwo yaturaga muri bo, yarabagenderaga ikabasubiza akanya gatoya ubundi kwigira gute ikizamukira. Noneho mu kujya kuzamuka rero yagombaga gusiga wa mubiri waje gucungura umuntu, nk'uko igitambo cyapfaga buri munsi kugira ngo we abe impongano ya rimwe isimbura icyaha cya muntu, ahindura bya bitambo byahoraga bihindagurika. Noneho aje byari ngombwa ko yambara umubiri kugira ngo acungure umuntu mu buryo bwa muntu. Noneho mu kujya gucungura umuntu rero yagombaga kwambara uwo mubiri ariyo y'Imana. Mu kuzamuka n'ubundi yagombaga kuzamuka ari wo wa mwuka. Ntabwo rero uyu munsi uwabatiza yabakibatiza mu izina ry'umwuka, kandi umwuka yari Kristo, kuko umubatizo usobanura iki? Ni urupfu rwa Kristo no kuzuka. Noneho rero uyu muntu ugiye gupfa no kuzuka, amaze kuzuka, ntabwo twari kuba tukibatiza mu izina ry'umwuka kandi ari we mwuka. Iyo niyo Mana. Nimusenga mujye musengera mu kuri no mu mwuka, kuko mbere basengeraga ku misozi, ariko amaze kugenda ntabwo, amaze gupfa no kuzuka ntabwo bari bagisengera ku misozi, na ya yindi nawe yasengeragaho ntabwo twari tujya kuyisengeraho, kuko twari tugiye gusengera mu kuri no mu mwuka. Rero uyu mwuka ni we Mana, uyu mwuka niko kuri, kandi uyu mwuka ni we Yesu. Ni ukuvuga ngo ni cyose muri bose, ahinduka byose muri bose. Ni ukuvuga ngo rero nta tandukaniro rya wa mwuka wavuye ku Mana akajya muri Mariya, Mariya akabyara Yesu. Noneho yamara gupfa wa mubiri wavuye muri Mariya usigaye hazamutse wa mwuka ubwo bavuye mu ijuru wasubiye kugira gute kuzamuka. Yarangiza arangije misiyo yamuzanye, n'ubundi yari wa wundi, nta cyari gihindutse cyuko ari umwana akaba umwuka akaba yari umuntu uyu umwe. Ahubwo noneho kugira ngo abantu babyumve, ni ijambo abantu barifata uko baryumva. Wasoma Bibiliya ugashaka kuyisoma nk'uko winjira mu macapiro, ugafata journal ukayisoma, akabona ko ushaka gusoma Bibiliya. Nyamara Bibiliya iruhi irasobanura abantu bemera uwapfuye batamubona, bakanemera ko yazutse batamubona, kandi abo ngabo n'ubuhamya mu mitima yabo. Iyi mitima yabo ibahamiriza ko uyu muntu yapfuye akanazuka. Iyo ngiyo nta gishidikanya n'ikashiri ku mitima yabo. Nabo ngabo rero bashaka kumva icyo ngicyo, bumvira muri uwo mwuka, kandi bagahita bumva ikivuzwe bakanagikurura. Nicyo gituma uriya mwanditsi wo muri Timoteyo yavuze ngo si ugushidikanya, bwira ubw'ubumana, ibanga, ikitazwi kirakomeye. Imana yihishuye ikagaragara mu bantu, ikabona umwakwa ari umukiranutsi, abantu bakayibona, ngo ikazamuka igahabwa ubwiza. Hari Imana bigeze babona ipfa? Iki cyanditswe cyo mu byashisho basomye, Imana yigeze ipfa? Ntibishoboka. Hari ahamwigeze mubona bavuga Imana yapfuye, ariko bavuga Yesu wapfuye. Niba bavuga Yesu wapfuye uyu munsi wa none, bakavuga ko ari nawe Mana, dukomeze turwane tuvuga ngo haracyariho umwana, umwuka, Data, Umwana n'Umwuka. Ni ukuri ndabahamiririza yuko kumva iki kintu cyakora birasaba ngo umuntu abanze, reka tuvuga urupfu. Ukuri ntabwo abantu bemera urupfu rwa Yesu, kandi ibyo mbabwira ni ukuri. Ntabwo urupfu rwa Yesu abantu barwemera, kuko kwemera urupfu rwa Yesu ni ukubanza kumva ko wowe wapfuye, kandi wowe utapfuye. Ariko uzi kubona bakubwira ngo wapfuye kandi uhari, Abaroma 6, kuko bigaragara ko Yesu niwe wapfuye, ahubwo ariko twari dupfuye.
kuko nta cyaha we yari afite. N'ubu bakubwira ngo warapfuye wahakana ngo ntabwo warapfuye kandi twahura na hamwe. yambaye turapfa turagenda. Apfa abambwa ni utwo twari dupfuye nitwe twari mu mva. Noneho rero kumva icyo kintu ni benshi badashobora kumva icyo kintu. Nihishurirwa rivuga ngo njyewe narapfuye ubu noneho ndi muzima warazutse kandi bakubwira ngo nawe uzuka. Kumva icyo kintu ntabwo ucyumvira mu bwenge na kamere muntu, ucyumvira mu wundi mwuka atari uyu mwuka turiho tuvugiramo. Utarashyikira icyo rero ewana uzahonda ibuye, inyuguti uzayisoma, uzayivuga barinde bagushingura ku irimbi uvuga Yesu wapfuye akazuka utamuzi utanamwumva, ariko numara kumva ko waguzwe uri umugore ukumva ko wowe wabambwe kandi utarigeze kubambwa. Kuki? Uko utigeze kumenya icyaha yahindutse icyaha ku bwanjye, aremera baramubamba baramumanika, njyewe mpinduka muzima kubw'ubu. Noneho rero utarashyikira ubyo ushobora no gushyikira iyi Mana y'abantu batatu. Iyi Mana y'abantu batatu kugira ngo uyishyikire ni igitangaza gikomeye. Ariko wowe umuntu yabanza akakubwira ngo nubwire, ukabanza kumva iryo banga, ntabwo warimenye. Ibanga ry'Imana rihishurwa n'Imana ubwayo, irihishuriye uwo yarihishuriye. Noneho rero niba itari guhishuriye wowe ngo uriguhishurire kandi ari ibanga, ubwira ubw'ubumana burakomeye. Imana kwerekanwa ifite umubiri, noneho kugira ngo wumve ako kantu birakomeye. Ibanga nyine ni ibanga, kandi ubu bataribwiye nyine ntiyarimenya. Ibanga rimenywa n'uwo waryongoreye. Umuntu azakabwira uyu nguyu ugira ngo nongoreye uyu nguyu, uyu niwe wakimenya wenyine, ariko abandi ntabwo bakimenya. Rero nihishurirwa n'Imana ubwayo iza ikakumvisha icyo kintu, ugayicaho n'umurongo ukavuga ngo kuri gusesuye kudashidikanywaho ko Imana ari we Yesu. Ariko umuntu ushobora kubwira ukamubwira ngo yabyawe na Mariya, bakaririmba ngo yabyawe na Mariya, bakamubwira ngo Mariya yasamye inda y'Umwuka Wera, ukavuga ati Mariya yasamye inda y'Umwuka Wera, bakabivuga gutyo, barangiza bakibaza uwo mwuka aho yavuye ntibamenye. Noneho bagasigara baburana ngo Imana ngo Yesu, bagasigara baburana ngo noneho n'umubiri n'Imana yakoze igitangaza. N'Imana yakoze igitangaza ishatse gukamya inyanja irayikamya, ahari inyanja hacikamo kabiri, abantu bahagarara mu nyanja, bakigeramo amazi aturuka hariya ayandi aturuka hariya arabamira. Ibyo ngibyo n'Imana ubwayo yavuze ngo ni muri Mariya nihajyemo umwuka. Irangije ati Mariya nihavemo umubiri, muri Mariya havamo umubiri. Irangije ati muri Mariya nihavemo. Igihe kigeze kubw'intego yayo, noneho natwe uri kiriya kibiri cyavuye muri Mariya n'igife kizize uriya mubiri wundi n'ubundi nk'uko umubiri uri. Irangije wa mwuka urongera uvamo, ibera hose icyarimwe, igakora icyo ishaka, nawe wibaza ngo wakoze iki. Ariko turiho turarwana ngo kuki wowe wihinduye Imana. Ubwo usomye Bibiliya ifite ushobora gusanga umutwe w'amagambo uriho uvuga ngo, ushobora gusanga uriho uvuga ngo Imana yihishura mu butatu. Ushobora gusanga umutwe w'iyo Bibiliya ifite Imana yihishura mu butatu. Noneho ukareba iyo Mana usomye aho ngaho yihishura mu butatu, noneho ukahita urwana n'abantu batatu. Tuba dushaka no kujya gusaba, wenda nshobora no kubaza ntibariza mbariza undi muntu wese utaramenya ibyo ngibyo. Iki byose ibyo muvuga ibyo hari ushobora kurakara akavuga ati ariko uyu musaza n'imyaka ye n'iki n'ubugoryi iki cyangwa n'ubucuti, ntabwo ari byo. Hari akantu gato ukomeje ukavuga ngo abantu bafata umurongo umwe. Nakubwiye ngo Bibiliya ndayikunda kandi ndasoma nkava ku gice kimwe ku gitabo kimwe nkagera ku kindi gitabo. Niba ubwo wambaza ukambaza ariko ahangaha handitse ngo iki,
yenda byangora uwo mwanya guhita amenya igice byanditsemo ariko nabisobanura, ariko ibyo si byo bizajyana mu ijuru. Ibyo ntabwo ari byo bimpa ubugingo. Bumpa ubugingo nuko namenye Kristo. Rero ibyo nsobanuza jyewe nta bujiji burimo, nta bugoryi burimo, ahubwo no kugira ngo abantu bose tugendere kuri nivo imwe. Ibyo ubasha kurya nanjye mbigereho mbirye. Niba uvuga ko hari ubwiru bw'Imana, reka ubwo bwiru tubusobanukirwe twese, tubusangire twese. Bwe kuba ubwawe wenyine, bwe kuba ubwanjye jyenyine. Niba warasomye ibitabo hagati ibyo wasobanukiwe hariya, tubyumvikaneho neza, nanjye nzabona umwanya wo kwasoma ngere noneho no gusobanukirwa. Noneho uriya mwana yivuze neza, ambabarire kumwita umwana yawe ndashaka ari n'umugabo. Ariko niba uyu munsi hari amajwi y'Abayehova ahari, uyu munsi hakaba hari amajwi ya Pentecote ahari, uyu munsi hakaba hari amajwi y'Amizirima ahari, uyu munsi hakaba hari amajwi menshi mu gihugu cy'igihugu bimaze kuba byinshi cyane. Abo bose niko bavuga Imana kandi bakayivuga mu buryo babishakamo. Ntabwo nzafata umuhoro ngo ngende mu cirosi kugira ngo avuge ibyo ngibyo. Ndingirirwa ubuntu nk'uko umuvandimwe yavuze, Mwuka azansobanurira. Ariko ubwo ashatse kumwumvira kugira ngo anyumvishe avuga ati emera ibi, nuvuga naba nemeye ibye ntemeye iby'Imana. Aho rero niho jyewe ntashaka, wenda numva ngifite ingingimira nkavuga ngo ariko ni hehe twanyura, ni hehe twagendera. Ariko by'ukuri mpiniye aha ngaha ndumva twamaze kujya mu mwuka umwe kandi ndumva dushobora kuba twaganira gahoro. Kandi n'ukuri turagushimiye. Buriya mujya mureka Imana yikorera mu mwanya wayo. Ibi bifite n'impamvu yakuzanye kugira ngo ahari ufashe n'abandi, kuko ibyo ubajije n'abari aha harimo abatarabyumva, kandi ntugire ngo harimo abo bifashije. Wabyumvise niba uriya turasenga uriya amaze iminsi asengera hano, kandi ubwa mbere ntabwo ari umushyitsi, ariko nuko ko ikibazo afite we yanavuze mu gace k'Imana, nta gace k'Imana kandi buri cyo yemera. icyo rero tuba dushaka buriya ni ukuri, nicyo tuba dushaka. Nk'ubu iyo ukizanye gutyo gifashe n'abandi batari bazi kuri icyo ngicyo, kandi bigatuma umuntu arushaho gukura no kurushaho kumenya. Uyu mwanya ndatekereza ko iki kiganiro dukoza cyakoze ahantu henshi gihita kigaragaza n'ubumana bwa Yesu, bituma n'abandi batari bazi ubumana bwa Yesu bashobora kugira gute kubumenya. Kandi ubundi iteraniro cyangwa se itorero cyangwa se abakristo nakindi bakavuze gupfa no kuzuka bya Kristo, kuko ni byo biduhuza n'Imana. Iyo bavuga ngo data burya ntabwo dukomoka kuri iyo Mana muriho muvuga, iriya muvuga itazwi. Dukomoka kuri Yesu uzwi, kuko Bibiliya itubwira ngo yatwunze n'Imana. Noneho mu kutwunga n'Imana ahinduka data, adushyikiriza nyine. Aho rero kutamenya icyo, umuntu aba yatandukiriye, umuntu aba ari kure. Rega pastor, mu kutwunga n'Imana twumvemo igitambo. Yesu ni igitambo, ni umutambyi, niko tuvuga ngo ni byo. Yatwunze rero yatwunze n'Imana, ariko Imana ni Imana ishimwe. Hari n'agatabo nawe nanditse hano kavuga ku bumana bwa Yesu, ariko mbuze na kamwe hano mu kabati, kandi twari twishe. Abantu bajyana udutabo nabo ntibishyure, kandi ntibanavuge, nabyo ni ikindi kibazo kabisa. Turiya dutabo duto duto twandikira